Ministri vini uhagarariye nyakubahwa Perezida wa Repubulika muri ibi birori. Nyakubahwa Anthony Kardinali Kambanda watuyoboreye iyi mihango. Nyakubahwa Musenyeri Ntivuguruzwa Baritazari twashagaye twese uko turaho uyu munsi. Nyakubahwa Musenyeri Intumwa ya Papa mu Rwanda wagiye utugezaho ibirebana byose n'inkuru nziza. Banyakubahwa Bepiskopi bavandimwe, bayobozi mu nzego za Leta zitandukanye z'igihugu cyacu muri hano, basaseredoti bihaye Imana, bakristu ba Kabgayi muteraniye aha, nshuti za Kabgayi mwaje hano, namwe mudukurikiranira hirya y'aho ngaho muri ibyuma bibikora bihaze. Ijambo mfashe ni rimwe gusa ariko rishobora kuba rirerire. Iryo jambo rikuye mu ngingo imwe yitwa gushimira. Ndashimira gusa nta kindi, ariko ndagira n'umwihariko kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ndashimira sinabishobora, nibyo namushimira ni byinshi, ariko nagira icyo musaba. Bakristu bavandimwe, nk'umwepiskopi wa Kabgayi ucyuye igihe, ndishimye kandi ndashimira. Mfite byinshi na benshi nashimira, sinabishobora mu ijambo rimwe. Mwarakoze abo twafatanije mwese. Uwa mbere nshaka gushimira n'umushyitsi wantunguye. Mwitegure Banyakabgayi, ndimo gutegura aka kajambo ejo nimugoroba. Nagize ntya mbona uwo mushyitsi araje, nsanga agomba kuba nari naribagiwe kumutumira muri ibi birori. Arizana dutegura uyu munsi mukuru na Musenyeri Baritazari. Twafashe itariki ya 17 tumaze kugerageza izindi zitakunze. Ejo ntegura nibwo natunguwe nuko iyi tariki ya 17 ihuje n'umunsi mukuru wa Bikira Mariya, umutima mutagatifu wa Bikira Mariya utagira inenge. Sanga Bikira Mariya abuze muri uyu munsi ntizanyobwa. Nguwo umushyitsi wa mbere ntatumiye akizana n'umutima yose, noneho nsanga agomba kumushimira ko ibyakozwe byose yari abirimo muri Kabgayi aho akunzwe. Ndagushimira Mariya. Reka nshimire
undi mushyitsi mukuru nawe ntari hano ariko yohereje intumwa ye nyakubahwa ministre w'intebe mushimire ko nawe yemeye ubutumwa ngiye rero kumuha nanjye ubwo azansohoreza Nungu. Nyakuwa President Paul Kagame, President wa Repubulika y'u Rwanda. Nk'umwepiskopi ucyuye igihe wa Diyosezi ya Kabgayi, nifuje kubashimira inkunga zitandukanye mwagiye mudutera ngo gusoza ubutumwa bwacu. Ku itariki ya 26 mbyutsa nari ndyamye wampaye enyi hashize iminsi zikurikirwa n'izindi 10 ndagenda nzikiriza karitasi bizaza impere abatishoboye mu gikorwa cyagirinka byarakozwe narabikubwiye ariko ndabigushimiye mereye ku gikorwa kirimo kuzura ubu ngubu ibyo twashoboye gukora duhereye ku ngamba zanyu zo guteza imbere umujyi wa Muhanga iyo mushyizeho ibikorwa remezo twubakiraho ibyunganira isuku kuri Kabgayi nubwo itaragera aho twifuza na wabuza agasaza gukomeza ubusaza bwako ariko twinjiye muri uyu muco w'isuku n'iterambere uburezi bw'amashuri turiho na leta nayigenga nubwo ingorane itajya zibura mu rwego rw'uburezi ariko ireme ry'uburezi leta muyobora ishyira ku isonga yinjiye mu muco wacu w'uburezi kandi bigatanga umusaruro mwiza ndabashimira agaciro mwahaye amashuri y'imyuga ku rubyiruko kandi nka Diyosezi ya Kabgayi twiteguye kubitanga nk'umusanzu wacu ku bufatanye n'inzego z'ibanze na minisiteri ishinzwe uburezi kubuvuzi rero ndabashimira nyakubahwa perezida maternité y'i Kabgayi yuzuye irimo ubushake bwanyu nishimiye kwiyumva nk'umufatanyabikorwa mu buvuzi birimo gushyira Kabgayi ku rwego rwa kabiri ikaba ibitaro bya universite kandi nabyo buriya ndumva kubivugurura biri mu nzira nziza maze rero gushimira umwe kuri bikeya mvuze ndashimira kandi nsaba inkunga yanyu nk'uko nabivuze ngendeye kuri iyi materinite nshya ya Kabgayi n'ibitaro byabyo byazamutse mu rwego biri hafi nabyo kujya ku murongo gutanga umusanzu wacu numva ari ngombwa ku buryo dushoboye banyakabgayi bajyaga mukunda kumbaza ngo inyoni zagiye he zigiye kugaruka
turasaba rero ubufasha bwo gushyira kugarura ishuri ry'abaforomo ababyaza n'abaforomo ahangaye Kabgayi. Infrastrutture zirahari, minisante na mineduc twamaze kubyumvikanaho, turimo kubishyira mu buryo na heke, kandi ndayo numva ifite ikibizo izina aho bigeze. Inkunga rero naka Perezida wa Repubulika nuko iri shuri ry'ababyaza n'abaforomo naryo twakora ku buryo rigira umwihariko rigendeye ku mahirwe rifite hafi yaryo. Ni ukuvuga inkunga dusaba ni uko baduha abanyeshuri bishyurirwa na Leta ku nkunga bazishyura barangije. Ikindi rero kiri inyuma y'iri shuri ry'abaforomo n'ababyaza nk'amahirwe rifite kuzabona abigisha bakora muri ibi bitaro, kuzabona aho bitoreza muri ya maternite itagira uko isa, kandi ryubakiye ku mateka ya Dorothea Mukandanga, umurinzi w'igihango ubikesha mwebwe nyakubahwa Perezida. Yabaye indashyikirwa mu kurokora benshi muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, aho yari ashinzwe nk'umuyobozi kandi agatanga ubuzima bwe akiza abo yareraga. Ni umurage ubitse inyuma y'iri shuri, kandi umwete ku murimo n'umuco mu myitwarire ni ibanga ry'umubyaza mwiza, niho dushaka gushingira icyerekezo cy'iri shuri. Si n'ibyo gusa, abana bize muri iri shuri nababwiye ko rero n'abakecuru bariho b'inyoni waga ntibabuzemo yitwaga inyoni. Hirya y'ibyo rero biratwereka ko inyoni igurutse n'imenya iyo bweze. Ese dushyize imbaraga muri aba babyaza n'abaforomo bakaba benshi kandi beza ku buryo bushobotse, ntibashobora no kugenda bakajya mu mahanga bakajyana ubumenyi bwayo bakajya gushakayo imirimo? Iyo nayo n'andi mahirwe ashoboka. Inkunga yanyu rero nyakubahwa Perezida izaba inyongera kuri ayo mahirwe yose bagejejeho. Murakoze. Padi nzanira, hari umupadiri ufite akantu. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, ndabashyikiriza iyi nkoni y'ubushumba itatse amabara menshi ashushanya intama Perezida wacu aragiye, kandi akazibyaza umusaruro w'iterambere uko bikwiye. Hanyuma n'ijambo maze kumubwira sinzi niba wenda bashobora kuba baryanditse, ariko ndari guha uko maze kurivuga, uzabimushyikirize nk'impano yacu uyu munsi. Ndimo gushimira, ntabwo nabura gushimira abepiskopi bagenzi banjye
barimo Musenyeri Tadeyo Ntihinyurwa wandamburiye ibiganza kuri ubu butaka twicayeho. Yahoze hano ashobora kuba yagiye, ariko ndamushimira kandi igihe cya ngombwa nzajya kubimwibwirira. Episkopi muri iyi myaka twagendanye, twakoranye mu bwumvikane, mu bufatanye, mu kwihukiranya, mu guterana inkunga, mu bwisanzure. Ndabashimiye, Imana ibampere umugisha. Hari n'umuyobozi w'inama y'abepiskopi mu Burundi, Musenyeri Salvatore. Musenyeri, uzambwirire bagenzi bawe uti mutahe. Sinzi uko bivuga mu Kirundi, ariko ngiye kuguha agakoryo ko wasimbuye Bacinoni. Yari inshuti yanjye, akavuga Ikirundi gihanitse, avuga Ikinyarwanda giciye bugufi, tukumvikana. Ariko hari aho byageze nyine bibyaraga kubi. Ngiye kukubwira, turi kumwe mu nama iyawunde tunaniwe, twagiye gutemberana nk'Abarundi n'Abanyarwanda. Tugeze mu kayira, Bacinoni muramuzi, yavugaga make ay'ingenzi. Tugeze mu nzira agira atya, atunguza ijambo tutari tumutezeho nk'Abanyarwanda. Ati yemwe rurirya mene, dutangira kureba hasi dushaka kwipfuka mu maso, ariko n'amatsiko menshi kugira ngo turebe uko akora ibyo bintu bidakwiriye. Duhambuye turebye dusanga arimo gutunga urutoki ihene yari arimo gutambuka hakurya hari. Akona icyo ni Ikinyarwanda n'Ikirundi, turahura tukavugana, mwaka bakavuga Ikirundi tukavuga Ikinyarwanda tugahuza. Abasenyeri b'Abarundi rero twarabanye kandi neza. Uzabansuhurize kandi ubanshimirire, kandi buri igihe kizagera, cyane cyane uwo nguwo nakubwiraga Bacinoni, dufitanye amateka maremare, twariganye, twarakuranye turi mu iseminari, turakorana turi abepiskopi. Ese ntimuramugira umutagatifu? Muzabikora ryari? Muzantumire, nzatanga ubuhamya. Unshimire rero n'abandi. Abandi nshimira rero, nshimira kuko navuze ko nshimira uyu munsi wa none. Ariko mambabarire, hari abo ndi bwibagirwe. Ntabwo nashimira ntavuze Nyakibanda mu mateka yanjye irimo, atari uko gusa itubyarira abasaseredoti, ariko yarandeze ndayirera, ariko ibyo yampaye bitambutse kure ibyo nayihaye. Sinyibagirwa mu buzima bwanjye. Nagize amahirwe yo gukomeza kumva impumuro yayo igihe cyose nari umwepiskopi. Ndayishimira. Ngendeyaho rero ndashimira n'abasaseredoti. Abasaseredoti ba diyosezi ya Kabgayi nimukoraho. Muri abagabo, ibyo bavugaga byose bambwira ntabwo byashobokaga mudahari. Ntibyashobokaga kuko na museseredoti agirwa n'abasaseredoti, umwepiskopi agirwa n'abasaseredoti, abasaseredoti bakagirwa n'umwepiskopi.
aho bitandukaniye nuko uyu mwepiskopi abuza abapadiri arabashaka akabubihera. Iyo umupadiri abuza umwepiskopi ararindagira. Ndabashimira Padre Anatori aranyiravo kajambo konje uhiya kugira imbaraga muri igihe cya sinode ubufatanye twagiranye nibwo soko ibyakozwe muri diocese ya Kabgayi kandi muri ubwo bufatanye Musenyeri Baritazari yararimo arabuze none se mbumuye nk'umurage umuntu araga umuntu icyo afite asigaye mwiyumvire mwarakoze ndabashimira kandi turacyari kumwe muri orate in veritate no mu murimo igihe cyose ngihumeka tuzaba tukiri ko abo ngiye gushimira bwa nyuma sanga hona ina bibikiye ariko nababwiye ngo sinshobora kubashimira mwese hari nawo ngiye nkumva navuga amazina nkuko nagiye mbikora abakristo ba Kabgayi Kabgayi wambaza ati muri Kabgayi ukunda iki Kabgayi ukunda ni iyihe isite Kabgayi nkunda ifite isura ntabwo ari aya mashyamba meza ayigize ntabwo ari aka kayaga keza kayihuhaho ntabwo ari amazu y'umutamenwa ibatse haruguru hariya ntabwo ari utuduhanda dushya baduhaye utwo twose ni twiza ariko Kabgayi nyayo numva nkunda numva nibonamo ifite un visage d'homme Kabgayi uriya mwana duhura mu gitondo yihuta ajya ku ishuri Kabgayi uriya mubyeyi duhura ahetse umwana agiye kwa muganga Kabgayi uriya mubikira usohoka iwe agiye mu misa cyangwa saa kumi n'imwe atashye avuye mu butumwa ndetse ananiwe Kabgayi ni we mubyeyi duhurira hariya ni we mugabo duhurira aha ngaha ahubwo ngo waramutse mwaramutse Musenyeri waramutse ute ati turaho undakara ariko numva akajambo nakubwira ahubwo ni ngaho kavuge iyo ni Kabgayi Kabgayi ifite visage nyinshi mu maso henshi heza huzuzanye ibyo rero ntubibona hano Kabgayi gusa n'igihe iryo mu masantrali Kabgayi yitabira Kabgayi yuzura kiliziya kuri pasika na noheli abakristo bakaburaho bajya tukagenda twongera amasantarari ngo turebe ko umubare wagabanuka ntugabanuke ariko iyo minsi mikuru yarangira ukayoberwa aho bagiye iyo binkundiye rero ndahaguruka nkajya kureba iyo bari aho bishobotse iyo ni Kabgayi a multiple visage Kabgayi rero uri nziza ukomere urimo abakristu bitabira bafite ubushake nuko aba bavuze ingoma bahagiye ariko muri igitambo cy'Ukaristiya nari nicaye imbere ya pankarite ndayibona hariya hagati y'ingoma handitseho chance cyanza buriya nayibona uko nayibonaga nkumva Kabgayi bakristo ba cyanza natangiye ubupadiri natangiye hano Kabgayi amasantarari ya Kabgayi
cyanza iri muzo nasuye cyangwa nasuraga iyo menya gucyanza rero kubera abarejiyo baho abanyamutima baho numvaga hari impumuro y'ubukristo sinari nzi ko iyo mpumuro izabyara umwepiskopi ibyo nabyo ndabishimira Imana ndabishimira Imana kuko umwepiskopi havuka mu muryango w'abakristo kimwe n'umusaserdote kandi cyandiriya ntabwo ari umupadiri ifite gusa hari n'abandi bayivukamo kandi bakora neza inshingano zabo abakristo b'icyanza namwe ndabashimira kuri uyu munsi abandi rero inshuti zanjye burya namwe episkopi uri inshuti zirahari muri mwebwe muri diyosezi ya Kabgayi ndabashimiye uko ubucuti bwanyu bwaranyubatse bumfasha kuba umwepiskopi kuba umuntu no kumva ubuzima n'imiterere y'abakristu tubana nyagasani abaha umugisha